agapfukamunwa noneho byabaye itegeko biva ku myaka 6 mbere ndibaza baravuga ngo umwana uri munsi y'imyaka 7 niwe bakambaraga batakambaraga noneho uyu munsi byamanutse noneho bigira ku myaka 2 ubwo no kuvanga uruhinja rwanjye rufite amezi 10 n'urugira imyaka 2 rugomba kwambara agapfukamunwa kandi ngo noneho natakambara ibihumbi 10 bitangwa n'umubyeyi. Leta irashaka kugira ngo abantu birinde kugendana abana ari muri ba bantu bagendana abana muri rwa rwego rwo kurinda abana. Urabona n'ubundi byumvikana ko umwana w'imyaka 2 yambara agapfukamunwa ntiyanabyemera aba ari umwana utari wamenya gusobanura ikibi n'ikiza. Icyo gihe rero bizasaba ko umwana umusiga mu rugo. Biri muri rwa rwego rwo kurinda abantu kwandura ndetse no kurinda bakiri bato. Urabona kuvura umuntu mukuru no kuvura abana bato ni ikindi kintu bitandukanye. Ubundi mukiriho yemewe 15 15 ubwo no kuvanga uzarengaho ni ibihumbi abantu bari gupfa muri no misi baragowe rero sa bakunzi ba televiziyo Impuhwe turabashuhuje cyane uyu mwanya muri inshuti zacu muradukunda tuje rero mu busesenguzi ngewe Muranzi nitwa Serene Nterina nziza ngira ngo mugenzi wacu nawe yabibwira. Nitwa Sebineza Felix nkaba mumenyereye mu biganiro by'ijambo ry'Imana rikiza ku Impuhwe TV. Okay. Murakoze cyane Sebineza amaze kumenyerwa ku Impuhwe TV nanjye mumaze kumenyera ku Impuhwe TV. Uyu munsi tugiye gukora ibiganiro by'ubusesenguzi bitandukanye ariko icyo tugiye guheraho ubu ngubu wenda tukaza kujya no mu bindi ni ikiganiro kijyanye n'iki cyorezo cya corona virus cyangwa se COVID-19. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo ni COVID-19. Sinzi aho iri zina rya COVID-19 rituruka kuko nzi ko corona virus yatangiye muri 2020 muri 2020 impamvu bashyiraho 19 ntago namenya wowe hari amakuru waba bifiteho. Amakuru mbifiteho nuko COVID-19 buriya nuko habaye COVID ya mbere ya kabiri ya gatatu kugeza kuri 19 ubwo rero yagezweho ku mwaka wa 19 ntabwo wenda hano muri Afrika yanagaragaye mu buryo bugaragara ku isi yose muri 2 ariko impamvu bayita COVID-19 nuko yagaragaye mu Bushinwa mu kwezi kwa 12 umwaka ushize umwaka wa 2019. So bisobanuye ngo ishobora kuba yarahereye mu Bushinwa icyo gihe akaba ariyo mpamvu bayita ngo ni COVID-19 cyangwa se iyo ndwara nyine ya 2019 mu Kinyarwanda haryo ubwo yitwa ngo coronavirus. Oya ubundi bavuga ko yitwa COVID-19 iterwa n'agakoko ka coronavirus. Ahubwo agakoko kitwa coronavirus ariko ubwayo yitwa COVID-19. Indwara ni nko kwavuga uti malaria ariko ifite iyindi iterwa n'agakoko kandi se kitwa iki? Kitwa isinzi uko bakita. Okay ndeka twe kwinjira mu materime rero y'ikiganga bitaducanga kuko twembi wenda twavuga ibyo muri Bibiliya tukavuga n'ibindi ariko ibijyanye no kuvuga ngo tuganire ku kiganga ho reka tubirekere aba specialist bene byo nitubikenera kubivugaho tuzabahamagara baza bagira icyo babitubwira aba sociale n'aba specialist. Hanyuma rero mfite itangazo hano ryakomeje risirikira ku mbuga zitandukanye y'inama njyanama y'umujyi wa Kigali n'amabwiriza nimero 90 yo kuwa 31 Kanama 2020 y'inama njyanama y'umujyi wa Kigali yerekeye uburyo bwo guhana abatubahirije ingamba zo kwirinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya COVID-19 mu mujyi wa Kigali. Ni ibi bintu nkwibutse pasiteri ko bitambuka bwa mbere kuri WhatsApp Minaloc yavuze ngo ibi bintu ntago bizi irabyamagana kuri Twitter. Ariko wakwibaza wenda hari uko juste uko iriya draft reka nge nyivuge ko ari draft uko yaje ari draft uyu munsi ndabona umujyi wa Kigali ariko wayisohoye. Ese babanje kuduha draft noneho kugira ngo bateguze abantu mu mutwe byagenze gute? Urumva hasohotse ikintu kimeze nk'igihuha Minaloc iragihakanye bukeye nza kubona ikindi kintu cya meya wa Nyanza hari yasinye nawe aca ibihano ndetse noneho ejo bundi mu makuru
numvaho meya wa Kicukiro atangaza ko baciye ibihano hano za Kicukiro centre, baca ibihano bitandukanye, ariko noneho igihe kiza kugera nubwo Minaroke yari yabihakanye, uyu munsi noneho umujyi wa Kigali urabisohoye. Wowe ubibona ute? Wenda hari uko nari mbivuze, nge nabonye iriya yari draft, ahubwo wenda hari abantu bayisohoye itaragera igihe cyo kuba yashirwa mu bikorwa, kandi ikintu cyose kitasohowe n'urwego rufitiye ububasha yitwa igihuha, yitwa tract, kuko nta rwego rufitiye ububasha bwabashe kubisohora. Birashoboka ko wenda hari umuntu wibeshye akabona iyo draft yarangiza akayisohora, ariko uko bigaragara nuko iriya draft ariyo n'ubundi yasohotse mu mabwiriza yo birya byateye abasekreteri usanga bagira gutya, babona ikintu bagahita bagira gute bagikwirakwiza ahantu hatandukanye, kandi kitaragera ku rwego kigomba gusorwaho ngo kinonosorwe. Kuko urumva iyo bisohotse ari ibwiriza, twibuke ko ibwiriza nabyo ngira ngo harya amabwiriza nayo aca mu igazeti ya leta cyangwa bigenda gute, kuko hano bagize ngo ibwiriza nimero ryo kuwa, bisobanuye ko iryo bwiriza ubundi wenda ntabwo ndi umunyamategeko, ariko iyo ibwirizwa risohotse rishingira cyane cyane ku byemezo by'inama y'abaminisitiri, kuko ibyemezo by'inama y'abaminisitiri biri mu itegeko nshinga. Rero ikintu kiri mu itegeko nshinga si ngombwa ko kijya gusohoka mu igazeti ya leta, biba bifite urwego rubyemera. Katusome rero inama njyanama y'umujyi wa Kigali ishingiye ku itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo kwa 2003 rivuguruwe muri 2015 ingingo yaryo ya 6 ya 7, ishingiye ku itegeko nimero 22/2019 ryo kuwa 29 Nyakanga 2019 rigenga umujyi wa Kigali, ingingo yaryo ya 9 igika cya mbere cyane cyane agace ka 14 na 20, ishingiye ku ngamba n'ibyemezo bya guverinoma y'u Rwanda bijyanye no gukomeza kwirinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya COVID-19, ishingiye ku byemezo by'inama y'abaminisitiri yateranye kuwa 26 Kanama 2020, ahagaragajwe ingamba zihariye zizubahirizwa mu mujyi wa Kigali mu kwirinda icyorezo cya COVID-19. Imaze kubisesengura no kubyungurana n'ibitekerezo mu nama yayo yo kuwa 31 Kanama 2020, ishyizeho amabwiriza n'ibihano ku batazabyubahiriza. Hagiyeho ibihano bitandukanye kandi shyiraho amabwiriza n'ibihano ku batazabyubahiriza. Ingingo ya mbere ntago turi busome byose kuko ni birebire, turareba ayo mabwiriza na ya aya mabwiriza agamije muri rusange gushyiraho uburyo bwo guhana abatubahirije ibyemezo n'ingamba bya guverinoma y'u Rwanda bijyanye no kwirinda ikwirakwiza ry'icyorezo cya COVID-19 mu mujyi wa Kigali. Agamije kandi by'umwihariko gushyiraho amahame remezo yerekeranye no kubahiriza ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bijyanye no kwirinda, kubungabunga ubuzima bw'abayituye, kubungabunga imibereho myiza. Ibyo ni amagambo yandi nyine, izindi teori zindi reka tuzireke. Hanyuma ingingo ya 2, inshingano z'abatuye n'abagana umujyi wa Kigali ku bijyanye no kwirinda ikwirakwizwa. Icyo ni icya 2. Ingingo ya 3, abarebwa n'amabwiriza ni umuturage wese n'utanga serivisi iyo ari yo yose mu mujyi wa Kigali. Tuributsa ko hano turi mu mujyi wa Kigali, ntago turi ahandi, ntago turi mu ntara, ubwo buri ntara hari wenda nayo iragenda ishyiraho ayo mabwiriza. Umuturage wese ugana cyangwa uri mu mujyi wa Kigali, inzego za leta, ibigo byikorera n'ibindi. Nongere mbaze ikibazo, uratekereza iki kuba yamabwiriza yitwa ko ari umujyi wa Kigali? Ese umujyi wa Butare nawo urashyiraho ayayo yishakiye? Umujyi wa Burasirazuba nawo urashyiraho ayayo, cyangwa se intara y'ahangaha naha wowe urumva bimeze gute? Umujyi wa Kigali ufite uburyo wihariye kuruta indi mijyi yose, yaba ari imijyi 6 yunganira umujyi wa Kigali ndetse n'uturere tw'icyaro biratandukanye. Ariko ikigendeweho nuko bazagendera ku nama y'abaminisitiri, ku byemezo by'inama y'abaminisitiri, noneho bagafata amabwiriza bijyanye naho bazaba batuye. Icyambere bijyanye n'ubushobozi ndetse n'urujya n'uruza rw'abantu. Urabona ko ugeze uyu munsi none mu mujyi wa Kigali niho hagaragara ubwandu bwinshi bw'abantu bandura, kandi ni naho hari inzego zitandukanye. Urabona nk'izi ngingo enye, hariho abinjira, abatuye umujyi wa Kigali, abawuzamo, abawugendamo, hari uturere twinshi utagendwamo n'abantu. Rero ntabwo ushobora gufata amabwiriza y'umujyi wa Kigali. Je navuga ko iki cyemezo ari cyiza cyane, kuko gutandukanya amabwiriza y'umujyi wa Kigali ndetse n'utundi turere ari byiza cyane, kuko ni ubudasa, kuko umujyi wa Kigali ufite ubudasa, harimo n'abantu benshi batandukanye, kandi noneho abantu bari kujya bandura bari kugaragara cyane mu mujyi wa Kigali.
kubera ubwinshi bwaho, kubera urujya n'uruza rwaho, kubera ko n'abahagenda ndetse n'abantu n'imipaka yose abaca ku mipaka ntabwo bajya batura muri twa turere, ahubwo baca muri twa turere batambuka bose baza mu mujyi wa Kigali. Niyo mpamvu umujyi wa Kigali ugomba kugira amabwiriza yihariye. Kutambara agapfukamunwa cyangwa kutakambara uko bikwiye nk'uko biteganywa n'amabwiriza y'inzego zibifitiye ububasha, buri wese utabyubahirije azishyura ibihumbi 10. Ahangaha rero igihe utambaye agapfukamunwa ari umwana ufite imyaka iri hejuru y'2, umubyeyi we umurera azishyura ibihumbi 10. Uyu munsi muri iri bwiriza ikintu cyajeho kwambara agapfukamunwa noneho byabaye itegeko, biva ku myaka 6 mbere. Ndibaza baravuga ngo umwana uri munsi y'imyaka 7 niwe bakambaraga batakambaraga, noneho uyu munsi byamanutse noneho bigira ku myaka 2. Ubwo no kuvuga ngo uruhinja rwanjye rufite amezi 10 n'urugira imyaka 2 rugomba kwambara agapfukamunwa, kandi ngo noneho natakambara ibihumbi 10 bitangwa n'umubyeyi. Ikibazo nibaza wowe uyirebye harimo utubazo tubiri. Umwana w'imyaka 3 wawo n'ubundi ubugenda, ndabizara abana b'imyaka 3 bakicara kuri po, abo mu giturage batagira amapo bakorera ibikomeye naho bageze. Uyu mwana uramwambika agapfukamunwa, ubwo ni wa mwana uri muri creche mu bakiri, cyangwa se ni wa wundi bagiheka imyaka 2 ngemba nyonsa abana banjye baronka bakageza ku myaka 3. Wa mwana ukiri kwibere uraba ukimwambika nyine n'agapfukamunwa, natakambara ibihumbi 10 umubyeyi arayatanga. Ikindi kibazo nibaza nyuma yuko uri kubyumva, ese ayo mafaranga tuzayatuyishyura hehe? Urumva icyambere nshaka kuvuga ibi cyane leta irashaka kugira ngo abantu birinde kugendana abana. Ari muri ba bantu bagendana abana muri rwa rwego rwo kurinda abana. Urabona n'ubundi byumvikana ko umwana w'imyaka 2 yambara agapfukamunwa ntiyanabyemera, aba ari umwana utari wamenya gusobanura ikibi n'ikiza. Icyo gihe rero bizasaba ko umwana umusiga mu rugo. Biri muri rwa rwego rwo kurinda abantu kwandura ndetse no kurinda bakiri bato. Urabona kuvura umuntu mukuru no kuvura abana bato ni ikindi kintu gitandukanye. Iki gihano cyashiriweho kugira ngo abantu bumve uburemere bwo cyane bwo kurinda abana batoya. Icya kabiri nuko uravuze ngo amafaranga azishyurwa hehe? Azishyurwa inzego zibishinzwe, ngira ngo hari inzego zishinzwe urabona ntibabivuze. Polisi yo iyo duciye amafaranga ifite ahantu guhereza muri telefone ako kanya ugahita wishyura. Ariko wanabyishurije ahangaha mu mujyi wa Kigali, ahangaha mu karere ka Kicukiro hariya hari za kitansi, hari inzego z'ibanze babishinzwe, bariya ba daso, abashinzwe inzego z'ibanze bafite amakitansi. Gusa niba mfatira Remera ntambaye agapfukamunwa bazama gitansi y'Iremera ntuye Kicukiro. Ariko ntubizi ubu ikintu kimwe, reka nkwereke urugero. Niba bazasigarana irangamuntu se? Reka nkwereke noneho iri bwiriza ushobora kutaryumvise neza. Iri bwiriza ushobora kutaryumvise neza. Ibindi bihano bishobora kwiyongera jya mu gika cya 3, jya mu karongo ka 3 hariya muri linya ya 3. Ibindi bishobora kwiyongera. Uyu muntu ntabwo bazamufata ngo bamurekure, bazamujyana bamufunga amasaha 28 hiyongereho kumwigisha ubukangurambaga bwo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Urumva ntabwo gusa uyu muntu bazamureka. Zatanga amafaranga si 10,000 banamfate banje amasaha 28 bakwigishe urare muri stade. Urumva ko ntabwo byoroshye. Abaturage mugomba kwirinda kubera ko ntabwo ari ibintu byoroshye. Ari ibintu ushobora gusoma ibwirizwa nabi, ntabwo ari bya bindi wamenyereye ngo nibagufata baguhe contravention ugende. Oya, ntabwo ari ugufata ukagenda gusa. Contravention bakubwira ati ishyura ugahita wishyura ukagenda ugakomeza ukagenda nyine mu muhanda. Sasa hano no kugufata, bamara kugufata ugatanga ibihumbi 10 byo kutambaye agapfukamunwa, bakanakujyana n'ahandi hantu. Bakujyana ahabugenewe mu gihe kitarenze amasaha 28. Urumva ko ntabwo byoroshye. Abantu bagomba kwambara agapfukamunwa, n'abana bahetse mu mugongo bakakambara. Ibyo rero inama nge nagira abantu nuko umwana se yakwambara gute agapfukamunwa?
ariko bavuze umwana w'imyaka 2 ya umwana w'imyaka 2 rega baramuheka bivuga ngo umwana w'imyaka 2 mu isoko azagenda amuhetse mu mugongo n'agapfuka birasaba rero ko bamusiga birasaba rero ko asiga umwana we mu rugo atagomba kumujyana mu rwego rwo kwirinda kudasiga kutubahiriza intera yagenwe hagati y'umuntu n'undi buri wese utubahirije gusiga intera hagati ye n'undi azishyura 10,000 aha ni hehe aha rero urabona ku rugero iyi ntera ni mu isoko ahantu abantu bari mu muhanda urabona hari igihe usanga mu muhanda abantu bacucitse aha icyo gihe rero bindi abantu bakoraga leta izajya igenda nihagera isange cyangwa tuvuge niba muri mugenda mu muhanda mukagenda mudahanye intera ya metero 1 ariko ndibaza aka kantu kwa kundi abantu bagenda mu muhanda ndetse banyuranyanamo ese imihanda yacu y'u Rwanda nayo iragazuye mu buryo abantu bazajya bagenda bahanye intera 1 ariko hasi cyagiye bagenda mu muhanda kuko abantu bagenda mu muhanda hariho protection y'agapfukamunwa ushobora guca nawe ugatambuka ariko ni hahandi hari abantu benshi tuvuye ku isoko ya masoko yari abimuriye mu isoko rya Giti Kinyoni aya mafaranga yo harayiva mu bantu benshi cyane ntago barabona aho barasa abantu niba ari ukubafata bakabajyana ariko ndabona ibingibi byo kudasiga intera aho ntaho bakujyana aho kutambara agapfukamunwa niho bagutwara ahantu habugenewe ukamara y'amasaha 28 ariko hano ntaho usigara hepfo ku gihano cya 3 kutemera kwishyurwa hakoreshejwe uburyo bw'ikoranabuhanga utabyemeye azishyura 25 abapasitoro muragowe amaturo kabira by'amatorero ryo byarangiye kera ni kuri mobile money biriya byararangiye hari ubukwe mperuka urabizi ko hari ubukwe mperuka gushingira umuhungu nareraga tugeze mu rusengero pasiteri ravuze ati abamukunda nimutange kuri mobile money nayo byo gutura byo barazi ko byabaye amateka utazabikora rero ni restaurant ni ahandi hantu mu isoko niwemere ko bakwishyura kuri mobile money 25,000 azagenda 25,000 bizagenda kurenza igihe cyagenwe cyo kugera mu rugo icyo gihe uzatanga 10,000 gushyirwa habugenewe wongereho hari ibintu bibiri mu bimenye hari abantu bashaka gusoma n'amabwiriza ntibayumve neza tumaze kubona ahantu habiri bazakujyana ahantu habugenewe icya mbere ni ugutambara agapfukamunwa icya kabiri no kuba warengeje igihe cyo kugenda samoya kuba utayubahirije bazaguca 10,000 banagufungire ahantu nyine ubwo bavuze ngo nako ndabona ari ugufunga ngo no gushyirwa hariya hanyuma uwanze kwishyura kuri mobile money bazafunga na business ze kugeza igihe yishyuye ayo mafaranga aha kurenza umubare w'abakozi bateganyijwe no kurenza igihe bazagufunga bazakujyana amasaha 28 wakirengeje igihe cyo gutaha mu rugo kurenza umubare w'abakozi bateganijwe gukorera mu kazi inyubako bakoreramo nk'uko biteganywa n'amabwiriza ya guverinoma 150 guhagarika ibikorwa byose kugeza igihe hagaragarijwe ingamba zo kubahiriza amabwiriza ibi ngibi byumvute izi ngamba zizafata abantu benshi usibye ko njyewe nagira abantu inama yo kubahiriza aya mabwiriza kubera ko bizafata abantu benshi kubera ko urumva ko umuntu utubahirije ibijyanye n'abakozi niyarangiza bakamufunga kugeza igihe bizubahiriza bavuze ko buri kampani igomba gukoresha 30%. Abikorera ni 50%. Abikorera ni 50%, inzego bwite za leta nizo zemerewe nizo zikoresha 30%. Ubwo rero ahantu wakoreshaga abakozi 10 ugomba gukoresha abakozi 5. Aho wakoreshaga 4 ugomba gukoresha abakozi 2. Gutwara mugenzi kuri moto kandi mugenzi atambaye mu mutwe gatambaro mu rwego rwo kwirinda coronavirus 25,000 abamotari baragoka kuba wajya kuri moto udafite ya ngofero udafite igitambaro mu mutwe birarangiye 25 umumotari azayatanga niba bizatanga umumotari niba bizatanga umugenzi yatwaye n'umumotari aho muri rigiriza nawe icyahindutsemo nuko muri ya tract nkuko leta yabivuze bari bavuze ko uwatwaye ahandi byagarutsemo ntago zagarutsemo kuko hari n'ibintu byakosowe niyo mpamvu twavuze ko yari tract
kubera ko bari bavuze ko umugenzi nawe azajya acibwa amande, ariko hano umumotari, kuko umumotari ni kuriya kw'imodoka. Iyo ushize abantu batanu mu modoka uraza kugera n'ahandi urasanga hariho n'ahandi bavuga ngo wowe wateguye ibirori wowe uzajya niwe bazafunga. Gutwara mu mugenzi ku igare, nyiri igare azishyura ibihumbi 3. Ibi birasobanura ko amagare atemerewe gukora ubunyonzi. Noneho aha ngaho bavuze ngo n'uzafatwa nawe atwawe nawe azatanga ibihumbi 2. Hepfo komeza hepfo aho uzafatwa atwawe ku igare azishyura 2, no kuvuga mu motari 3, utwawe nawe 2. Umunyegare hanyuma wari utwaye igare yaratwaye bazashyirwa habugenewe, n'uwo yaratwaye bazashyirwa habugenewe iminsi 7 no guhabwa inyigisho amasaha 28 no guhabwa inyigisho zigamije kuzamura imyumvire mu kwirinda no gufunga iryo gare iminsi 7. ubwo ntawemerewe guheka hone. Ariko na moto bazayifunga iminsi 5. Moto ikinyabiziga kizafungwa iminsi 5. Igare ryo ho birarenze iminsi 7. Igare ryo ni iminsi 7. Kurenza umubare w'abantu bemewe mu modoka hakurikijwe intera isabwa mu kwirinda. Ese reka nkubaza, mu modoka umubare uba wemewemo ni ukuvuga iki? Umubare ubundi mu modoka, imodoka zose je nazigenzemo, imodoka zose zigendana ni metero, bashizemo metero, kandi imodoka zose ziba zifite ahantu abagenzi barisha ugahita ubona aho kwicara naho hatari kwicara. Ubwo rero uzara mu karengeje ziriya zacu zitwara shoferi yicaye aha nanjye nicaye aha ngaha harimo metero. Ziriya basi urabona hariya izi modoka za private cars zisanzwe, urabona nk'uko twicaye directement yubaze usanga hariho metero, nta muntu wapfa kwanduza undi muntu. Rero ni kimwe nuko twicaye kubera ko ntabwo umuntu ashobora gupfa kwanduza undi muntu. Umuntu nigize ngo wenda baravuga ngo niba shoferi yicaye ari imbere ngo harya hino ntawemerewe kuyicara ngo kuko nta kisimbizi ubwo mubare. Ubundi amabwiriza ataravuguruwe dusobanurira abantu, hari igihe abantu basobanura nabi. Amabwiriza ya leta yavuguruwe nuko mu modoka zisanzwe zatwaraga abantu 5 zigomba gutwara abantu zatwaraga abantu 5 yego, imbere 2 na 3 inyuma, zigomba gutwara abantu 4, 2 imbere na 2 inyuma. Niko amabwiriza avuga ya mbere. Donc hagati nta muntu ugomba kuba hari na hari imbere. Utware 3. Utwara abantu 3 na shaka. Ubwo nurenze ubwo no kuvuga ngo niba ari muri vatiri cyangwa se rava bisobanuye ko ari abantu 4. Bitaba ari ibyo ngibyo ubwo ugatanga 25. Ugatanga 25. Kwitabira ikiriyo harengejwe umubare w'abantu wagenwe. Uhagarariye umuryango azishyura 10,000 kuri buri muntu warenzeho. Tuvuge baraje basanze mu kiriyo mwarengeje abantu, icyo gihe uhagarariye umuryango azishyura abantu bangahe? Azishyura 10,000 babandi buri wese warenzeho. Buri muntu wese azishyura 10,000, azamwishyura 10,000. Ubundi mu kiriyo hemewe 15. 15. Ubwo no kuvanga uzarengaho ni 1000. Abantu bari gupfa muri no minsi baragowe rero sasa. Ni ikibazo gikomeye, icyorezo cyazanye ibintu kwitabira umuhango wo gushyingira harengejwe umubare w'abantu bagenwe. Uwakira icyo gikorwa itorero cyangwa idini aho biyakirira ushinzwe irangamimerere azishyura 25 kuri buri muntu warenzeho. Idini urusengero rwawe wowe pasiteri, abantu baje mu rusengero bakarenga 30, uzagenda wishyurira 25. Nta nubwo ari abageni, ni wowe uzishyurira buri muntu wese warenzweho. Akabari cyangwa se ahandi hantu warengeje umubare, ariko mu maresitora bashyizeho umubare ntarengwa w'abantu bagomba kujyamo, cyangwa no gushyiramo intera gusa. No gushyiramo intera mu maresitora, no gushyiramo intera. Rero mu rusengero n'ahandi icyo gihe 25,000 bikakuvamo kuri buri muntu mu gushyingirwa. Ariko mu by'ukuri ubukwe noneho uva ikintu kigoye cyane guhagarika ibikorwa by'itorero cyangwa idini n'ahakiririwe abitabiriye umuhango wo gushingira harengejwe umubare wagenewe mu gihe kitarenze ukwezi kumwe. Ikindi gufatira ibihano byo ku rwego rw'akazi umukozi ushinzwe irangamimerere. Urabizi ahangaha kugira ngo itorero ryo gushingira riha urutonde umukozi ushinzwe irangamimerere mu murenge, noneho akabaza urwo rutonde. Igihe rero hazabaho kurenza, pasiteri azishyura 25, umukozi ushinzwe irangamimerere bamufatire ibihano, azaba azizikisi
narangiza kubera ko nawe atabanje kubigenzura, kuko agomba kubigenzura ko abo bantu bahari. Icyo gihe ubugenzuzi butavuye ku murenge, butavuye n'ahandi, ubu rero hagiye kuza ubugenzuzi butavuye ku murenge, butavuye no mu itorero, buzajya buza bukaba buza ahantu habereye amakwe, noneho bukaza kubigenzura, noneho n'itorero rigafungwa mu gihe cy'ukwezi kose ridakora. Icyo gihe nta gushingira kuzongera kubaho. Icyo gihe abafite amakwe bari bafite muri uko kwezi bizabihombye. Rero nicyo mu Giswahili bavuga ngo ni lazima tujitahazari, tugomba kwirinda cyane gutegura, gutumira no kwitabira ibirori, iminsi mikuru bihuza abantu mu buryo butemewe, gusengera mu ngo, isabukuru y'amavuko, bride shower, baby shower n'ibindi. Uwatumiye n'uwakiriye bazishyura 200,000, buri wese 200,000. Uwitabiriye igikorwa azishyura 25. Ibi ni biki? Ibi barashaka guca rero za bride shower kubera ko zitigeze zicika. Barashaka guca za bride shower, amasabukuru, amaniverisaire. Buriya zari zihari. Buriya ntabwo buriya ariko moza anniversaire n'abana banjye n'umugabo wanjye hari no ni wawe kubera ko ni wawe mu rugo. Ariko icyanga nuko ejo nurangiza gukora anniversaire utangira intumire ngo mfite anniversaire ngo uzaze mu rugo. Icyo ikitemewe n'umuturanyi wa bugufi ntagomba kuza gukora kuzi wawe, cyangwa umukora amasengesho ngo ndikuja ku rusengero ngo abaturanyi baze gukora amasengesho. Ni mukora amasengesho wawe mu rugo nkuko musangira mu rugo, ariko ikintu cyo gutumiza abandi bantu ntabwo cyemewe. Abafatiwe mu birori bashyirwa habugenewe igihe kitarenze amasaha 28 no guhabwa inyigisho zigamije kuzamura imyumvire mu kwirinda COVID-19. Igihe ahakiriwe ibirori hari hasanzwe hakorerwa serivisi nk'izo, hazafungwa mu gihe cy'ukwezi kumwe. Urumva ko bitoroshye? Ntabwo byoroshye ibirori. Mbese urebye muri hano mabwiriza ikintu gishyashya gikomeye kirimo ni ibintu byaje bireba abana bato guhera ku myaka 2. Buri wese agomba kwambara agapfukamunwa. Ikindi nuko ibirori byose, bride shower, anniversaire, buri kimwe cyose, ibyo byose byavuyeho, byarangiye, nta kongera kubikoresha. Hanyuma gukoresha amateraniro mu rusengero, mu rusengero, mu kiliziya, mu musigiti atubahirije amwe mu mabwiriza no kwirinda icyorezo cya coronavirus. Umuyobozi w'urusengero, kiliziya n'umusigiti azishyura 100,000. Ariko hano hatarafungurwa neza nabo bemerewe bazagira. Aha ntatarafungurwa kuko hashobora kuba hari abantu bataremererwa, batarahabwa uruhusha. Ubundi kugira ngo itorero ribashe gusengera rigomba gusengera niyo mwaba mwujuje ibisabwa, amabwiriza mwahawe. Oya twumvikana, aravuga ngo gukoresha amateraniro mu rusengero, mu kiliziya n'umusigiti atubahirije amwe mu mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID. Bisobanura iki? Amabwiriza atubahirije ntabwo ari kuvuga ngo uremerewe cyangwa ntiwemerewe. Atubahirije amabwiriza nayahe? Nuko icyo nzi ahangaha barashaka ahangaha iri bwiriza rirashaka kubwira abantu bashobora kwibeshya ngo ibyo twasabwe turabyujuje bagapfa gusenga batarabihawe uburenganzira, kuko naryo ni bwiriza. Ntabwo ari byo. N'abafite uburenganzira ariko bagakora amateraniro atubahirije amabwiriza. Gukoresha amateraniro mu rusengero, kiliziya, umusigiti atubahirije amwe mu mabwiriza. Nukuvuga ngo na amateraniro atubahirije, ukibeshya nubwo bakwemereye, urukumva, ariko ugakora wenda mugahimbaza, mukegerana cyangwa mugahoberana, sibyo, cyangwa mugakora ibindi. Cyangwa mukagenda mutambaye agapfukamunwa, cyangwa abaririmbyi bagahinduranya mikrofone, cyangwa ibintu nk'ibyo. Ndimwe mufite abantu ntibatunganya amateraniro nyuma yo kuva mu materaniro ya mbere. Umuyobozi w'urusengero azishyura 100,000. Guhagarika ibikorwa by'urusengero, kiliziya n'umusigiti mu gihe kitari munsi y'ukwezi kumwe. Kuva no kujya ahantu habujijwe mu rwego rwo kwirinda ikwirakwizwa. Kujya ahantu habujijwe. Niye habujijwe? Kuva no kujya, urugero ni nk'ubu ngubu nta muntu wemerewe kuva i Rusizi nguze i Kigali. Nta muntu ubyemerewe. Ubwo rero igihe ahantu hari mukato ntabwo ubyemerewe. Bazagushyira n'ahabugenewe mu masaha 28. Bazagushyira baguce n'ibintu 50. Ubwo rero murumva abanyarusizi bari mukato, sinzi niba Kigeme nabo barayikuye mukato. Gutoroka hagenewe kwita ku bafite uburwayi bwa COVID-19 cyangwa ahasuzumiwe abayikekwa. Uwatorotse azishyura 100,000, uwamwakiriye azishyura 100,000.
urumva ko na centre de santé cyangwa se hospital kandi narangiza asubizwe ahacumbikirwa habugenewe, asubizwemo ajyemo. ashobora no gukurikiranwaho icyaha cyo kwanduza abandi ku bushake. Icyo gihe rero urabizi igihano bamuha afungwa amezi 6. Hari na mande yego acibwa. Tugeze ku tubari two nyine twigirijweho nkana neza gufungura akabari ahasanzwe akabari ko muri hoteli, akabari ko muri restaurant, akabari ko muri butiki, akabari ko muri supermarket, akabari ko mu ngo n'ahandi hose hahinduwe akabari. Nyir'ubucuruzi nyir'urugo azishyura 150. Gufungirwa ibikorwa yari asanzwe yemewe byibura mu gihe cy'ukwezi kumwe ariko kitarenze ukwezi, kazafunga ariko amaze kwerekana ingamba yafashe zo kwirinda. Ariko ahangaha none se urugo rwawe barufunga se? Barufunga nyine barufunga gute? Icyo gihe bazafunga ibyo bikorwa byahakorerwaga. Akabari urugo sutuyemo. Erega hari abantu muri iki gihe bahinduye basigaye banywera mu ngo. Icyo gihe bashobora no kugufungira mu rwego bazafunga ibikorwa byahakorerwaga. Hepfo rero ufatiwe mu kabari azishyura 25,000. Ufatiwe mu kabari azishyura 25,000. Hanyuma amasoko n'izindi nyubako. Hanyuma ashirwa habugenewe n'amasaha 28. Amasoko n'izindi nyubako z'ubucuruzi zitagennye uburyo bwo gufasha abazigana kwirinda covid, uburyo bwo gukaraba intoki, umuriro, kwerekanaho gware kukabanye intera n'ibindi. Abo bose amasoko n'inyubako nini amande 300 nko muri gare, sibyo? Mu isoko ku bandi bacuruzi bakorera mu mujyi zabuzwe haruguru cyangwa ahandi hose amaduka, butiki n'ibindi 50,000. Reka tugere ku ngingo ya nyuma, kutubahiriza ingamba zahakorerwa imirimo y'ubwubatsi zashyizweho na komite nyobozi y'umujyi wa Kigali ku wa 4. Amande 100,000 kugera kuri miliyoni hashingiwe ku giciro. Yewe ntabwo nari nabonye ibi bintu byo kubaka. Guhagarika ibikorwa by'ubwubatsi mu gihe cy'ukwezi kumwe utubahirije aya mabwiriza ku mashansiye 100,000 kugeza kuri miliyoni. Wari wabibonye? Ntabyo nari nasomye. Ntabwo byoroshye. Birasaba ko abantu bagomba kuba maso, bagomba kwirinda kugira ngo barinde n'abandi ndetse banarinde n'aya mafaranga. Ese abantu bose amafaranga baba bayasangamo aba ari ikibazo. Ni ikibazo. No kuvuga ngo uraza gucibwa 100,000 kugeza kuri miliyoni. Baraza shansiye baguce 100,000 kugeza kuri miliyoni. Wabyumvishije? Urumva ko bitize gute? Ntago byoroshye. Kandi warangiza ugahagarikirwa ibikorwa by'ubwubatsi mu gihe cy'ukwezi kumwe. Murakoze cyane rero bakunzi ba televiziyo Impuhwe, twabasomeraga n'amabwiriza kuko bishoboka ko hari umuntu ushaka kuyabona gutya kuri WhatsApp cyangwa n'ahandi hantu ariko ntajyamo ngo asesengura amenye neza n'ibiki biri muri aya mabwiriza. Rero uko uyabonye ndakwinginze kugira ngo nawe uyakurikirane hanyuma rero uyashyire mu bikorwa. Murakoze cyane. Bye bye, ciao ciao.